Ih, wagira ngo ntungwe no gukora cyane, gukorakora se nkawe. Nukorakora urakora, urakoze cyane, ufite ubwenge. Nuko ari buke, ufite ubwenge buke, aho kuyashima urimo urayatuka. Well, Sawa. your crime and punishment. How could I not? Urasa n'uri mu gihano, kuki nakwibwirira? Me. Uravuga iki? We'll see. Tuzabona. Call me. Uzampamagare, call me. Filime yiswe nde? Fatal Call. Call me on Tuesday. Uzampamagare kuwa kabiri, call me on Tuesday. Kuri mardi, harya mardi si uwa kabiri ra? Reka mbanze mbivuge mu Gifaransa, hari ukuntu njya mbivuga: lundi, mardi, mercredi. Okay, ni kuwa kabiri. Umukobwa amutereta akamubwira ngo uzampamagare kuwa kabiri. Hey, hari abakobwa baba bameze nk'amashitani, ugasanga umwaka urawukukanye, yakuze ejo bundi yaranyibwiriye ngo abeho umugore barandoze uwa mbere, ariko bafite umugore wa kabiri, hari umugore wa mbere. Aho ugenda ukikururira umugore, ugasanga ni shitani uhamagaye, imyaka ikakubungamo mpaka Didiye nta gikarabo, umutwe rwose wuzuyemo imvuvu n'ibintu by'ibyondo. Didiye agenda muri bodaboda. Oh, wa Nyamagabe, ndavuga wa Nyamagabe ha, ndabazi sha, ndabazi. Nta lift namuha umuntu unuka nk'ihene y'isekurume ishaje, zimwe zifite ubwanwa. Imodoka yawe yanuka nk'isekurume. Umugabo yageze hano saba ko kunywa. Uwo mukobwa umunsi barasohokanye, mwiza, umukobwa mwiza. I haven't yet. Interesting choice for a date. Mwana nyagasani, uyu munsi ni agatangaza uburyo wahisemo turimo guteretana. Umukobwa ni mwiza byo, va kuri bya bindi by'amatimba, igikobwa kigushingikira ukajya ngo ni vampire aho ngaho muhagararanye harimo.